Mu rugendo rwo gukurikirana no kugenza icyaha cy'ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irikorerwa abana, ababishinzwe bakenera ibimenyetso. Nyamara kugeza ubu bamwe mu baturage bavuga ko batazi icyo bakora mu gufasha uwahohotewe batangije ibimenyetso. Ngo uku niko bamufasha. Umuntu ahita agira nyine, hari ukuntu uhita ukoresha nyine ikoranabuhanga, ugahamagara, bakaba bagira nyine bagufasha. Akimara wenda kuvuga yuko bamufashe, akihutirwa kujyana kwa muganga. Kugira ngo ibimenyetso bidasibangana, nk'ayo mafoto umuntu ashaka kuyabika. Ku ruhande rw'abakora mu nzego z'ubuzima by'umwihariko, bavuga ko iyo bahuye n'ihohoterwa babagannye babafasha mu bumenyi bafite, ariko mu kubika ibimenyetso hakaba hakirimo ikibazo. Icyo gihe iyo umubonye uramwegera, ukamubaza ibyamukorewe, ukamubaza uko byagenze, ndetse ukamubaza niba atagize n'igikorwa akora. Nk'urugero, ku badamu ntaba agomba nko gukaraba. Mbere nabwo twakoraga, ariko uburyo bwo kubika ibyo bimenyetso, nibwira ko ubumenyi twari tubifiteho bwari budahagije. Ni mu gihe Munyankindi Monique, ushinzwe amategeko mu muryango Haguruka uharanira uburenganzira bw'umugore n'umwana, avuga ko kugeza ubu hari abahohoterwa ntibabone ubutabera kubera kubura ibimenyetso. Hari igihe ujya muri dosiye y'uri mu rukiko, ugasanga umuntu yakorewe ihohoterwa kandi bizwi, bigaragara, ariko bajya kureba bagasanga ibimenyetso byafashwe biragaragaza ko nta kigaragaza ko ari uwo nguwo wamufashe ku ngufu. Yarahohotewe, ariko nta gihuza wa muntu wamuhohoteye kigaragaza ko wa muntu ari we koko wamufashe ku ngufu, kuko hari ibindi bimenyetso byifashishwa. Nahohotewe, ariko bagomba no kureba twa turemangingo wenda twagiyeho, bakaba bafata bya bimenyetso n'ibyo koko wa wundi, bigahuzwa kugira ngo bihuzwe hakiri kare, bya bimenyetso byuzuzanye, wa muntu abone ubutabera. Dr Murangira Thierry, umuvugizi w'Urwego rw'Igihugu rw'Ubugenzacyaha RIB, aravuga ko mu gukemura iki kibazo batangiye gutanga amahugurwa. Kuri ubu bakaba barimo guhugurwa abaforomo. Abanasi cyangwa se abaforomo mu bitaro byose aho biri bagomba kuba bafite ubwo bumenyi, kuko ni mu ba mbere bakira abantu bahohotewe. Ibyo rero ni byiza ko iyo amwakiriye afite bwa bumenyi buhagije, ibimenyetso arabibungabunga mu rwego rwo kugira ngo ubutabera buzatangwe. Kuri ubu hakaba harimo guhugurwa abaforomo n'abaforomokazi 96 baturutse mu bitaro 48 byo hirya no hino mu gihugu, ku buryo bwo kubungabunga ibimenyetso bya gihanga ku bakorewe ihohoterwa rishingiye ku gitsina n'irikorerwa abana, bakurikira abandi ba dogiteri 48 bakora mu bitaro bahuguwe mu cyiciro cya mbere. Vestine Umurerwa, Isango Star.